Reka twongere tubahe ikaze kuri Rwanda Burundi TV ndetse n'abandi bazakurikira amasheni y'abatumirwa natumiye. Mwese mwese turabasuhuje. Turagarutse rero muri debate ku rwego rwacu. Uyu munsi ntabwo tujya kure, turaza hano mu karere kuko niho abantu benshi bahanze amaso. Jean Pierre, meze gute? Meze neza cyane, urebye nta kibazo mfite kabisa. Twizere ko na Eliya nawe ameze neza. Ndakomeye cyane. Jean Pierre, rero intambara yo muri Kongo ihuza UPDF na M23 nk'uko ukunze kuyita. Yego. Ngira ngo urayikurikirana kugeza amagingo aya bihagaze bite? Ese bundi muri ya ntambara ukurikirana uruhe ruhande? Ni ukuvuga muri iriya ntambara nkurikirana uruhande rwa FARDC, kuko ngiye nk'uko nabibabwiye mu gihe cyatambutse, nkunda kureba leta, nkareba leta uruhande iriho, nkanariza ese iri kurwanya ibiki. Rero maze kubona icyo FARDC iri kurwanya, nahise mpitamo uruhande rwa FARDC, kuko mu busanzwe ngiye ntabwo njye mbizi n'inyeshyamba, kuko naje gusanga inyeshyamba buri gihe zijya ku butegetsi zikagira abo zibukuraho, nabo bakajya hanze y'igihugu bakazifuza kugaruka nanone kuzihirika. Sanga ari bimwe mu bitera gutuma akarere kadasobanuka, katagira umutekano. Mpitamo kudahengamira ku ruhande rw'inyeshyamba, zishyira ku ruhande kugira ngo twubahirize amahame ya demokarasi, abantu ahubwo bajye bahererekanya ubutegetsi mu mahoro, yewe banaganire, bafungure debate, kuko buri inyeshyamba iyo yagiyeho ntabwo yatuma mugirana debate, kuko wahita uyirwisha mu mazi uyibaza ibyo yakoze ahahise. Rero urumva niyo mpamvu ngiye nahisemo uruhande rwa FARDC. Ubwo rero ndakubaza uruhande ubugamiyeho, ubwo FARDC kwitwara gute kuri tele kugeza magingo aya? Ni ukuvuga magingo aya ngaya FARDC iri gukora ibitero biri lo contre-offensive, kuko hari ibice M23 yaragiye ifata. Ubu ngubu ibitero bihari ni ibyo kureba uburyo yakisubiza ibyo bice tubikura mu maboko ya M23 bigaruka ku gihugu. Lo contre-offensive iri kugenda neza cyayaguye mu mazi. Ni ukuvuga lo contre-offensive itangiye muri iki cyumweru. Ndebye uko ibintu biri kugenda, iri kugenda neza. Umunsi w'ejo hashize twari twatakaje uduce dutanu, ariko ubu tuvugana uduce dutatu muri two twarangije kugaruka. Rero kuri nge irimo iragenda neza cyane. Yego. Bwana Eliya, nawe ufana uruhe ruhande mu bantu bari kurwana hariya, yaba UPDF na FARDC? Oye, ntabwo ari UPDF. Bwana Kofi, ntabwo ari UPDF. Ni M23 irwana na FARDC. Aho ngaho mbaze nka gukosore. Je rero ndi ku ruhande rwa M23. Kubera impamvu irwanira, niyo mpamvu ngewe ariyo ndi inyuma cyane. Ubundi ntabwo dukunze kumenya amavu n'amavuko y'umutwe w'intwaro. Yego. Nimba uri ku ruhande rwa M23 bivuze ngo urayizi mu mizi, uzi ibyirwanira, uzayikura ideology, uzayikura intwaro, uzi aho ifite la base arrière. Ese ku bantu badakunze kubikurikira cyane, twapudetinga M23 ni bande muri izo nzego zose, aho bafite base arrière, ideology, n'aho bakura intwaro, aho bakura barwanya? Urakoze cyane. Reka mpere kuri base arrière. Base arrière ni ukuvuga ngo aho itera ituruka. Yego. Base arrière ni muri Uganda. Niho ituruka. M23 rero yavutse ku mpamvu zo kugira ngo iheshe agaciro impunzi ziri hanze hirya no hino, iziri muri Uganda, iziri mu bihugu bigiye bitandukanye ndetse no hanze mu bihugu byo hanze byo muri Amerika. Ngo turi kugiye aho yakuye ideology. Yego. Aho rero yakuye ideology, irashaka gucyura impunzi zikagira igihugu cyabo, bakajya mu gihugu cyabo. Rero turamutse tubirebye neza, kuba ishaka gucyura abenegihugu ni ibintu byiza cyane cyane ko hanze hari impunzi z'abanyekongo zirenga 500,000 400. Yego. Aho niho rero ikura ideology. Hanyuma aho ikura intwaro? Bo aho ikura intwaro ho ni henshi cyane. Cyane cyane ko intwaro yo izikura imbere mu gihugu nk'uko bibona, nkuko nabikubwiye ubu M23 irakubita cyane FARDC. Ahambere kuri intwaro ni ku rugamba bahuza na FARDC. Iyo bakubiswe intwaro barazita zigasiganwa na M23. Aho ni hamwe. Aho ni hamwe. Aha kabiri, urabizi neza muri FARDC ndetse n'ubutegetsi bwa Kongo, ni ukuvuga ngo ubutegetsi bwa Kongo bufite abantu bari opposé nabo. Abo rero barimo ba Enanga nibo bagenda bazana intwaro ndetse bakora propaganda kugira ngo intwaro ziboneke. Urabizi neza. Icya kabiri, aha gatatu ni mu bagira neza no mu bihugu bituranyi bya FARDC. Aho ngaho niho M23 ikura intwaro. Hanyuma abarwanyi bo bakura he? Abarwanyi naho ngiye kuguha ahantu hatatu igenda ikura abarwanyi. Aha mbere ni muri za mpunzi ziri muri bya bihugu. Urubyiruko rwaho rwo rwiyemeje kongera kurwanira abakuru kugira ngo babone igihugu cyabo, bazapfire mu gihugu cyabo. Aha kabiri ni abasirikare batamerewe neza muri FARDC baza muri rekiritoma M23 babona ko nubundi batsinzwe bakavuga ati reka n'ubundi dufashe bano bantu bari kudutsinda kuko ibyo barwanira byo nukuri. Aha gatatu ni muri rya shyaka ryiyometse kuri M23 AFC riyobowe na bariya abagabo. Urabizi ko batumvikana cyane, kuri mugabo ni umuntu ufite izina rikomeye cyane, nabo abafasha kurokirita abarwanyi hariya muri kiriya gihugu. Yego. Urishobora ko nta bihugu voisin bibaha abarwanyi? Bo jewe ndishobora rwose ko nta bihugu voisin bibaha abarwanyi. 100%. Yego. Reka dusubize ijambo Jean Pierre. Jean Pierre nubwo ukurikira FARDC, yego, ariko nawe watwapudetinga. Ese kuki wahisemo gukurikira FARDC? Nuko M23 ari inyeshyamba. Ese niba ari inyeshyamba niki kikwereka ko ari inyeshyamba? Ubwo uratwereka uburyo wita inyeshyamba. Yego. Ni ukuvuga ngo nkurikije n'ibyo bwana Eri avuze, base arrière yo turayihuza cyane ni Uganda, ho ntago nirirwa muhakanya. Noneho wareba ahantu ikura intwaro, yavuze ko Enanga ari uzana intwaro. Enanga hari amezi abiri amazemo. Enanga nta mezi abiri amazemo. Kandi M23 yo imaze imyaka 2 ku rugamba. Ubwo ni uburyo bwa gatatu navuze. Okay, cyo ntari. Ariko ndagira ngo nkubwire ko Enanga rwose we ku ntwaro aho hantu uri mu mazi abiri. Intwaro ahubwo izihabwa na Uganda biciye muri UPDF. Kuko nubundi yo Uganda urumva isanzwe ifite intwaro. Rero kuba yazihereza kuri M23 biroroshye cyane. Noneho aho ikura abarwanyi unakubise n'icyumvirizo, kuko numvisha avuga ko akenshi haranira gucyura impunzi, ariko sinzi nimba afite imibare koko nimba impunzi koko zaratumye M23 kuba zayihagarare, kuko hari ukuntu njya ngenda ncaracara ukanyura nko kuri za X ukumva nk'ama space aba hari, harimo n'impunzi zitumva ibyo bintu rwose, kuko nubundi kwegura intwaro urwana uteza izindi mpunzi, kuko kuva yakegura intwaro mu myaka 2 ishize hamaze guhunga ibihumbi bigera muri 200. Izo si izindi mpunzi. None se uri gukemura ikibazo cy'impunzi cyangwa uri kuzongera? Noneho urumva aho ikura abarwanyi, wenda mu mpunzi bashobora kuvamo bake kuko ntibyabura, ariko ahanini UPDF yo yohereza urubyiruko rwa Uganda akaba ari rwo ruza kurwana iyo ntambara. Kuko hari M23 ngiye nyifata ni nka maonesho, ni ishusho yo gushyira imbere kugira ngo tutabona ikiri inyuma, kuko inyuma muri technique ni FARDC nako ni UPDF. Kuko iyo baza kuba ari M23 gusa nabo baba biruka nkuko FARDC bayishinja kwiruka. Si abakongomani ku bakongomani, none si umukongomani mu gihe nawe aba yiruka. Iyo bataza kuba bafitemo UPDF nabo baba tubabona bati intwaro biruka. Ariko kubera harimo UPDF harimo aga conscience militaire kazamura nyine iyo morale tuba tubona. Urumva abarwanyi benshi ibakura muri Uganda. Ni ukuvuga ngo icyo ushaka gusobanura, ubundi tuzi ko ngo abakongomani nta gisirikare bagira ngo badashoboye urugamba. Bivuze ngo M23 abakongomani ntago baba bashoboye urugamba. Ntago bari kuba bashoboye. Nabo bajya biruka. Nabo bari kwiruka. Ko baba barisire ngo nuko ari abandi bantu. Ego cyane rwose. Nicyo washatse gusobanura. Cyane. Hanyuma se nimba watubwiye ko mu mpunzi abantu batumva ibyo, hano batumva ibyo M23 ivuga. Ego. None ikura ideology, kuko nazi ko ikura mu mpunzi. Ideology ukurikiye ideology ivuga iravuga iti twebwe turarwandira abarwandaphone bari muri Nord Kivu yewe na Sud Kivu, ariko cyane cyane Nord Kivu, kuko aribo baba menace Bamenashijwe na leta ya Kinshasa. Ariko twagakwiye kuba dusubira mu muzi. Ubundi batangira kumenaswa byagenze gute? Ko urumva M23 irabivuga ubu, ese na mbere itari yitwa M23 nicyo kintu n'ubundi yarwaniraga. Wenda bwana Eri ari bwaze kukinsubizaho kugira ngo wenda ampe ishusho ngari kucyo mbere yarwaniraga itari yitwa M23. Ego, kuko yiswe M23 2009 nibwo yiswe M23, kuko nibwo bari basinyanye na leta ya Kabila amasezerano yo kuwa 23 z'ukwa gatatu muri 2009. Noneho rero urambajije uti ahantu ikura ideology. Ideology ivane. Ideology nge nyifata nka ideology yayo ni nko kugira ngo ibone ikintu yabivuga. Kuko impamvu ideology yikura muri UPDF, kuko UPDF niyiha intwaro. Akenshi usanga umuntu uguha intwaro ari nawe uguha programu yo kugenderaho, kuko iyiza kuba yigenga M23 ibaye yigenga mu bitekerezo, ntekereza ko atari ibyo gusa ari kubivuga. Ahubwo ihabwa pura kugira ngo UPDF ibone ikintu igenda yihishemo. Twe naduha ibimenyetso bifatika byerekana ko mu by'ukuri UPDF ifasha M23. Ikimenyetso cya mbere, ntabwo ibimenyetso birahari cyane, birandagaye biri ku muhanda. Ikimenyetso cya mbere, UPDF yarabaretse muratambuka mujya ku butaka bwa Kongo, mwagiye mufite intwaro. Ntabwo wavuze ko muzaka FARDC. None se muza bwa mbere mwazatse FARDC, mwaje mufite ibibando mukubita FARDC bahereje intwaro. Bivuze ko mwaje mufite intwaro. Icyo si ikimenyetso cya mbere, kuba Uganda yarabemereye mukanyura kuri borders, kuko borders zirarindwa. Ntabwo muri inshishi ku buryo mwagiye mutagaragara. None ikindi cya kabiri, Muhozi ubwe ni kenshi ajya bishyira kuri X avuga ko M23 ari brothers bagomba kuba backing uko byangingo ya kabiri. Icya gatatu, Muhoza ati tugomba kubafasha mbere cyane. Nimba rero umuntu avuga ngo tugomba kubafasha, mwahabwa intwaro rwose. Icya gatatu kirahita cyerekana ko mu minsi yashize hagaragaye ibifaru bya UPDF biri mu gice kigenzurwa na M23. Aho ntabwo twemerera. Oya, suri kumbaza facts. Cyo buretse gatura. Oya, uragerwaho. Aho IDF iri ntabwo iri mu bice M23 ikontorole. Ucyumve neza. None se urahamya ko IDF iri mu bice ahantu M23 ikontorole? Kandi nakubwiye ko M23 ari UPDF. Urumva yahahinguka itese. Reka dusubize ijambo Eri. Bwana Eliya, tumaze kumva ibyo Jean Pierre atubwiye, arimo aragaragaza ko ibyo wavuze abihinyuza cyane, ariko ntago tugiye buri kwa ko buri kutubwira ibyo donc uko akurikira bino bintu. Eliya ahubwo we twapudetinge M23 igeze igera ku ntego, ese iracyabura iki? Murakoze cyane. Ariko mbere yuko wenda mvuga intego ndetse n'ibyo ibura, ndagira ngo mbwire uyu mugabo, mubwire nti impunzi tugenda tuzibona mu buryo butandukanye zikora imyigaragambyo zivuga ziti ubwoko bw'abatutsi bwicwa muri Kongo turabyamaganye, henshi mu bihugu bitandukanye. Ntabwo birenze kimwe. Birenze kimwe. Ntabwo birenze kimwe. Nabivuge ntacyo, nabivuge bwo birahari. Twabonye impunzi muri Tanzania zivuga ati abatutsi barimo baramenaswa. Twabonye muri Uganda ibyapa bimanikwa. Sibyo? Ni ukuvuga ngo rero kuvuga ngo M23 ndabifite. Sibyo? Twabonye ibintu bigiye bitandukanye byerekana ko muri make rero ngiye ku ruhare rwanjye kuba impunzi zivuga ziti reka dufate umwanya twebwe dusubire mu gihugu cyacu nkuko byagakwiye kuba bimeze. Sibyo? Leta ya Kongo ntibyemere. Hagomba kubaho urugamba. Ese kuba M23 irwana bigabanya impunzi cyangwa birazongera? Byagakwiye kuba bigabanyura impunzi. None kubera iki? Bigenda ute? Kubera ko ureka nkubwire impamvu leta ya Kongo iri kugenda itsindwa. Oya, nkubanza usubire. Wowe vuga ngo iraziganya cyangwa irazongera, nibyo yakubajije. Yego. Irazongera. Yego, irazongera. Ese nizongera nazizazicyurira rimwe na zazindi rwanira zisanzwe ari impunzi. Ni ukuvuga ngo M23 ntabwo ivuga ngo ubu bwoko ngo runaka ngo ubu. Oya, icyo nkubajije ngiye ntabwo ndi mu moko, kuko ubundi ngiye bambwiye ko nta namoko abaho. Icyo nkubajije, izo mpunzi ziri koherezwa zisanga izindi, M23 izazicyurira rimwe. Donc kuvuga ati nizihunge tuzazicyurira rimwe n'izindi. Twibande ni impamvu kizigenda. Yego. Kubera ikizo mpunzi ziva mu gihugu zikagenda. Icya mbere, izo mpunzi zigenda mu buryo bubiri. Ubwa mbere, kuba bamwe batumvikana na leta ya Kongo, bashobora kuba bamenanswa bakicwa, bahisemo kuhita bahunga igihugu. Turabazi kandi batari ni muri buriya bwoko bwavuzwaho hejuru, sibyo? Ibya kabiri, kuba bavuga bati kubera ko M23 iri kugenda isinsura ba bantu yindi bakubita irusha igisirikare ingufu, reka twihunge buriya, reka twe duhunge, ariko tuzagaruka n'ubundi M23 ifashe ubutegetsi. Kandi biri vuba, ni ibintu bigaragara ko biri vuba. Mbonone M23 yavuze ko idakeneye gufata Goma. Yego, abarwanofone bari Goma bivuze ngo babayeho neza bo. Impamvu idakeneye gufata Goma ni iyihe? Goma ni umujyi urinzwe n'ubundi na MONUSCO, icyo cyugomba kukimenya, sibyo? Ntabwo rero M23 yiteguye gufata Goma kubera yuko izi neza ko bari abantu bo muri MONUSCO barinze bari abaturage ba Goma, ariko igihe kizagira ihafate naho. Kandi MONUSCO hari n'utundi ducirimo tutari Goma gusa. None kuki MONUSCO irinda Goma gusa ahandi iri niharinde? M23 ikaba ishaka kuhafata. Iharinze kubera yuko ariho hari icyicaro cyayo muri Kongo, niho hatekanye. Yego, niyo mpamvu. Bivuze ngo nyine nanjye byane nkubajije, abarwanofone bari muri Goma babayeho neza, nicyo nari nkubajije. Babayeho neza, ariko ntibabayeho neza cyane ugereranyije n'abari muri biriya bice M23 yafashe, kuko bari abantu bo muri M23 yafashe kandi harimo abahunze. Bahungwa nyine kubera leta ya Kongo iri kugenda imenansa b'abaturage. Ese abo bahunze bahise bahunguka bagaruka aho M23 yafashe? Abageze gute? Abahunze igihe M23 yarwaniraga muri utwo duce. Yego. Imaze kuhafata bahise bagaruka. Bwana Jean Pierre, reka mbanze nkubwire, nkumenyeshe ko nkubwiza ukuri yuko abantu ahantu M23 yafashe, abaturage babayeho neza, abakozi ba leta barahembwa, ibitaro birakora, amashuri abantu bariga. Ubundi kubaho neza k'umuturage kuri we niki? Kubaho neza k'umuturage ni ukubaho mu bwisanzure ndetse atabuzwa umutekano. Icyo nicyo nita kubaho. None se barawufite? Barawufite kuko kandi twumva FARDC igaba y'ibitero. Aha, igaba y'ibitero nyine ntago bawufite kubera FARDC n'abazanga. Yewe, kandi watubwiye ko bameze neza bari securize. Bari secure. Nta M23 yafashe. Arese ahantu hari secure niho impunzi ziri guhungira. Kuko impunzi zirashaka ahantu hari umutekano. Bari guhungira M23 yafashe. Barimo barahungira muri bya bihugu kubera ko ibyo bifite kuki bajya mu bihugu basize iwabo hatekanye. Reka basobanure impamvu. Impamvu bajya muri bya bihugu nuko bataremeza neza ko amahoro ataraboneka 100%. Kandi kutubwira ko yabonetse uri gutanga n'ingengo abaturage babayeho neza. Abahunga kuki batahajya nabo? Abo ngabo bari kuhunga. Kuki batajya ahantu M23 yafashe ko babayeho neza kurusha bigoma? Impamvu ni iyi, impamvu ni iyi. Kubera iyi mpamvu yuko SADC yafashije FARDC, Abarundi bafasha FARDC, ndetse hari n'izindi ngabo numvise nazo zigiye kuza vuba, bagiye M23 igiye kuzasinsura, nazo zigiye kuza gufatanya nabo, igiye kuzazisinsura cyane rwose vuba aha rwose. Wumvise izo ngabo rero kubera ko M23 irashaka kugira ngo kira gihugu kibe sekuwa 100%. Urumva, niyo mpamvu iyo ntirwanira ubutegetsi, ntirwanira ibindi, irashaka bara abaturage bagira amahoro. None se izatsinda ubutegetsi? Ariko se ni gute watanga amahoro nta butegetsi ufite? Izatanga amahoro nta butegetsi kubera iki? Izayatanga kubera ko ya masezerano bagiye bagirana muri bya bihugu bigiye bitandukanye, byaba muri Nairobi ndetse no muri Angola, yagiye aba update ndetse akemezwa. Utubwiye ko M23 idashaka ubutegetsi. Ntabwo ishaka ubutegetsi. None utajya ku butegetsi uzatanga amahoro gute? Ariko igihe kizaba ngombwa uzajya uvuza amafirimbi. Hari impamvu ebyiri M23 ishobora kuzajya ku butegetsi ikabura kiragiye. Ntabwo yabushakaga. Ntabwo yabushaka. Bigenze bite noneho? Impamvu iri kubushaka ni ukugira ngo iriya leta ibe stable noneho. Okay. None ninde uzayobora? Ninde uzayobora nimba bashaka ubutegetsi? Ninde uzayobora? Impamvu itabushaka ni iyihe? Reka nyisobanure. Oya. Wowe tubwiye ko none ari kubushaka. Genda yisobanura. Ndasobanura impamvu inyamukuru ishaka ubutegetsi ndetse n'impamvu iyabitabushaka. Niyo nshaka gusobanura. Reka ture impamvu ishaka ubutegetsi ni impamvu itabushaka. Kugira ngo nyereke umuyobozi. Yego. Impamvu itabushaka. Oya ibushaka. Oya impamvu ibushaka. Nibugeraho ninde uzayobora. Impamvu ishaka bura buyobozi. Nuko amasezerano bagiranye muri Angola ndetse no muri Kenya batigeze bashyira. Nyine ninde uzubona yayobora muri M23 agatanga ayo mahoro uri kuvuga? Ninde muvuge? Uwayobora kiriya gihugu. Aturutse muri M23. Aturutse muri M23. Bo M23 yabaye cohesion muri kubona abantu bagiye batandukanye bavuye Enanga. Sibyo muvuge ni Enanga ni Wiringoma ninde? Ashobora kuba Enanga, ashobora kuba Wiringoma, ashobora kuba Bertrand Bisimwa, ashobora kuba kuko abantu bose bafite ubumenyi. Wewe wahitamo nde? Jewe kurabe urushyigikiye M23 wewe ninde mukandida? Nashyiramo Bertrand Bisimwa nk'umuntu wayobora kiriya gihugu kikajya ku mutekano. Kongo yose. Yego. Nta nibyo twashakaga ubundi kuva. Cyane rwose 100%. Bivuze ngo we mu bwenge bwawe ubonye Bisimwa ayobora Kongo. Jewe ndi kubibona ahubwo vuba. Ntabwo ari kera. Nyine avuga yego nicyo nshaka. 100%. Aha, mu bwenge bwawe. Oya, mu busesenguzi bwanjye. Oya, ariko umuntu wese musesengura se ibijyanye n'ubwenge bwawe. Yego. Mu bumenyi n'ubusesenguzi. Ase wabyemeye ko ari mu bwenge bwawe. Haruguhana. 100%. Okay. Yego. None ku cyaje bamugize ajwe. Nimba ni gute umuntu uwo ubona ko yaburi igihe bamugira ajwe? Kumugira ajwe ntibivuze ko bamwegere kukurusha. Bivuze ngo ubwo bushobozi bwe ntabwo bamubonamo. Ntabwo bamubonamo. We mu bwenge bwawe mubonamo ubushobozi. Iriya ni uburyo bwo kugira ngo baramforuse M23. Kandi ni uburyo bushoboka. Umuntu ashobora kuba arajuwe. Birashoboka. Ashobora no none nimba ubwenge bwe utabasha kuyobora AFC yose, ubwo yayobora Kongo yose. AFC ni ishyaka. Kandi naryo rifite ubushobozi. Nishaka bari n'idini cyangwa rifite ubushobozi. Reba AFC bamugize ajuwe. Mbwira kuntu umuntu bagize ajuwe muri AFC gusa afite ubushobozi bwo kuyobora Kongo yose. C'est pour déterminer que atiteguye kuyobora we. Malgré que none batiteguye kuyobora mu ubushobozi bwo kuyobora. None wowe kuki mu ubushobozi kandi abandi batamubona nawe akabyemera. Umuntu ufite experience uvuze ko amaze igihe afite experience ariko akeneye n'izindi nama zigiye zitandukanye. Nese umuntu ufite experience bamugira jouer uje ako kanya umunsi umwe nka Enanga akayobora cyo kintu. Ibura n'uburyo muri strategique bwo kugira ngo kiriya gihugu bagifate. Utabyumva gutyo. Ntugire ngo ni ibindi bindi. Ni uburyo muri strategique. Ubwo strategique gute? Ubwo aho reka ukuntu mwumvishe bakimara gufata. Yego. Enanga zahita hirikwa ku buyobozi yarariho hahite hajyaho Bisimwa. Niko busheshanya. Niko bivuze. Cyane oya ntabwo kuyobora igihugu aricyo. Ese Nanga we azemera ko ahita kubitwa inshuro cyangwa Kongo izagumiza ahubwo no hino iba gatogo. Reka twe gutekereza ibizaba mu gihe kizaza turebe uburyo M23 igiye kwivana muri situation ndetse ikaba yayobora. Ese wabuzi distance iri hagati ya Nord Kivu na Kinshasa? Ye cyane. Ingana ite? Reka nguha amakuru. Oya ingana ite? Ntabwo nkeneye amakuru ngira uko ingana. Buri kilometers. Wanyibutsa ukambwira nta kibazo. Ni ibirometero 2600. Uko ibintu uri kuvuga ashobora kuba utaruzi kuntu hari. Ariko bazagenda guta aho hantu. Hari icyo nashaka kukubwira. Icyo kintu cyo ukimenye neza. Kimwe. Icya mbere ugomba kumenya ko iriya Kinshasa nayo tuyifitemo abambasaderi ba M23. Na fonctionna. Umbwira wa mbere yitwa nde? Kuko urabazi? Abambere. Yitwa nde wa mbere? Oye naba ntanze amakuru y'ubutasi kandi si ngombwa. Ese barafonctionna? Barafonctionna kuko hari abantu benshi bari muri AFC bari mu gihugu mo imbere bari no ku butegetsi bwa Kongo biteguye guhita iriya Kinshasa kwigara mu buryo bw'amahoro mu buryo bwiza cyane. Yego. Nese bazakora ikibazo bazabagamyiza iyo distance nkubwiye. Donc nagira nkubwire ko kuba distance ntabwo ivuze ngo ngo kubera ko ari harehare ngo hari abantu bari mu 23 bacu benshi biteguye noneho kugira Kinshasa amahoro. None se babikoze bategereje iki? Amasezerano azubahirizwa kandi natubahirizwa ubutegetsi bwo turemera ko tuzabushyira mu maboko meza. Mutegereje ko amasezerano azubahirizwa? Tshisekedi se none se hari undi muzagana ko yavuze ko bitashoboka? Mutegereje nde wundi? Yesu? Bo nagera nkubwire ko Tshisekedi afite abajyanama benshi kandi bakaba bari tayari nabo kumugira inama kugira ngo amasezerano ashyirwe mu bikorwa. Nabyemera nabyanga. Hakosa abajyanama urabazi? Kuki uvuga ibintu utazi? Muri abajyanama ndababaza. Ni bande? Harimo Neva nawe uri kumufata. Neva azagira inama Tshisekedi yo kujya mu biganiro none se akabayoza ingabo ziki? Sibyo? Harimo perezida wa Angola João Lourenço, harimo n'ibindi bihugu by'i Burayi bigiye bitandukanyemo bimugira inama, kandi nizera ko natazumva ubwo nakazi ke ubutegetsi azaba. Nese undi nazumva azababwira ngo muze muyobore Kinshasa. Twebwe ntabwo tushaka, donc icyo tushakurwa no kugira ngo igihugu kibe secure, kigira amahoro. Ni cyo M23 ishaka kuba irwanira muri. Ko na Tshisekedi ari byo ashaka. Niba bishaka rero. Niba bishaka naganire n'impunzi azicyuri. Araganira nazo guteza. Eka duhe mikoro Jean Pierre. Jean Pierre uzanyemo akantu keza cyangwa Tshisekedi nawe arashaka ko igihugu kigira amahoro. Na M23 ngo ashaka igihugu kigira amahoro, kuki se bose badahuza? Impamvu bose badahuza ni ukuvuga ngo harimo umwe ubeshya udashaka amahoro. Kandi se iyo ushaka amahoro wegura intwaro cyangwa unyura, kuki udagomeza gupushinga inzira y'ibiganiro? Ko M23 igihe yari mu Buganda nabonye ivuga ko yagiye Kinshasa ikamara igihe kinini iri mu biganiro, yewe bagira n'ibyo bemeranye. Ese kuki itagomeje gupushinga ibiganiro igahitamo kwegura intwaro? Urumva ishaka amahoro? Wa mugani ko ari byo bayisabye yakora, none ibiganiro bikaba yabikoze. Bayisabye kurambika intwaro hasi ikazana n'amarangamuntu kugira ngo barebe ko ari abakongomani. Ibyo si byoroshye. Eri wadufasha impamvu ukatubwira impamvu M23 idatanga amarangamuntu. Yego. Murakoze cyane. Nagira ngo ikibazo kirangamuntu cyo ni ikibazo cyoroshye cyane. Urabizi neza ko mu myaka 6 ishize leta ya Kongo yahinduye icyo bita ama permis de conduire, ibyangombwa byo gutwara ndetse n'amarangamuntu. Imaze kubihindura. Ese uzabaka kera se bari bafite barabita. None se leta ihinduye amafaranga arubwo ifite uyatwika. Nta bahita bayapudetinga. Barayapudetinga. N'amarangamuntu. Ariko ibyo ngibyo ni ibintu biri politike. Ibintu biri politike guhindura amarangamuntu. Oya, ubuse igihugu cyose gihindura amarangamuntu abaturage bavuga ngo ntayo bafite. Cyabajya gufata amashyaka. Reka mbanze nkubaze. Ni iki cyerekana ko umuntu ari umwene gihugu? Irangamuntu nyine. Yo cyonyine. None izikindi ni iki? Hari ibintu bishobora kwerekana ko umuntu ari umwene gihugu. Icya mbere ni ururimi. Oya, aho natubeshye. Icya kabiri. Mvuga ikirusiya, mvuga ikirusiya. Icya kabiri. Oya, mbwira mvuga ikirusiya. Vuga igifaransa. Ufite ikirusiya, ufite ikirusiya ushobora kukiga mu ishuri. Twese tuvuga icyongereza, tuvuga igifaransa. Ntabwo bivuze ngo turafaransa cyangwa turaba. Ese wavugaga iki nyine? Sibyo? Turimo turavuga nyine bimwe mu icyo bita kugira ngo ugire ubwene gihugu. Nanjye mvuze ikinyarwanda, nanjye ndi mu Rwanda fone umukongomani. Wowe ushobora kugira ubundi ubwene gihugu butari naturalize. Buri naturalize nako. Okay, tubwira ikindi kirimo M23 yatanga byekana ko abakongomani kitari irangamuntu. Kitari irangamuntu. Kitari irangamuntu. Aho ururimi rwo ni icyuka nta rutaruvuga. Leta ya Kongo nifate abagenzuzi bayo ku giti cyabo. Igenda isanga iragenda isanga bari abantu bose ari abantu batuye hariya. Bari batuye hariya mu gihe cya kera. Ariko babwiye ngo mujye muri kantonoma tubikore. Banze kujya. Bura n'uburyo bwo kugira ngo babice ahubwo bamareho. Oya. Nanjye ntabwo nabyemera. Oya, hari ingabo za SS zavuga ati za Monisco, n'ingabo za Monisco zirahari, abantu babaherekeza barahari. International community ibira. Reka nongere icyo ni intasi za Amerika ishyano ryose ziba zihari. Yego. Ariko turabizi ibihugu bigiye bishyigikiye leta ko bashaka kuvanaho M23, turabizi. Abo ni ukugira ngo wenda. Oya, tubwire impamvu itujyana kure. M23 iterekana amarangamuntu itajya no muri kantonoma kugira ngo habe ibiganiro. Ubu umuntu umaze imyaka 40 ataba mu icyo gihugu, irangamuntu y'icyo gihugu yaba yifite kugira ngo imumarire iki? Imyaka 40. Cyane ko irangamuntu zaba ari ibipapuro. Ye, intangamuntu zaba ni ibipapuro. Gusa nibate. Kereka niberekana ibipapuro by'impunzi. Bafite, barabifite byo. Ariko habaho kubarura. Yego, nyine niyo mpamvu ibarura rirahari. Bagakwiye kuba barikora. None se Kongo ntabwo igira, nese nyine wemeye kujya mu nkambi ngo bakubarure? Kongo ntigira ibarura ryayo, ngirebe ngo buri mwaka abantu bacu bagenda bava mu gihugu. Nyine irabifite, mpamvu baguye ngo jya muri cantonnement tuze ture muri mba muri system urimo, cyangwa se hari abandi bantu uvukaho. Donc bajya muri detail. Buriya leta ntabwo izi ko Wiringoma ari umukongomani. Udatanze ibyangombwa cyangwa utemeye ko bakubarura, ntabwo yumvisha ikintu na mwe. Yego, hari umubare muke wa mabonesho. Yego, umubare mwinshi ni oyo. Urabeshya, nta bimenyetso bifatika bihari rwose. Gusa icyo nshaka kukubwira, muri bimwe leta yananiwe, leta ya Kongo, ni ukurinda abaturage. None se kandi ari mwebwe musibyo, hari ibimenyetso mfite. Yananiwe kurinda abaturage 20,000,000 se ni Yesu barinze. Icyambere Kongo abaturage ifite ndeba 95,000,000. Yego, ngira umuntu barinze none ubarinze nimba yananiwe kurinda abaturage. Nagira ngo nkubwire mbwira igihugu kirimo abasirikare ba Sadeke, kirimo abarundi, kirimo abagande, kirimo ibihugu bigiye bitandukanye, kirimo MONUSCO. None se ko Zelensky abafite niwe witeye, ntibagiye kumutabara? Afite bande abasirikare ishyano ryose baturutse mu bindi bihugu barahari. N'abacancura hemba South Africa se bo ntibari, Mozambique se ntibari. Kuki baza muri Kongo mukavuga ngo ni ikibazo gusa ku isi? Twe turavuga ngo ashoboye kurinda abaturage be. None se nakubwiye ngo mbwira abamarayika bari kubarinda noneho. Ntago doko hari ibice cyangwa se ingabo z'abagande zagiye kurinda abakongomani. Uri kuvuga ngo hari ibice byinshi banze nkubaze. Ese Kongo ni Eastern Party gusa? Mbanze Kongo ari nini? Ndagira ngo banze Eastern Party ni ntoya. Bwana Jean Pierre ndagira ngo banze nkubaze. Ko Kongo yishoboye ifite ingabo zikomeye kubera ikenaniwe. Ngewe nakweretse ko M23 ntago ari abakongomani, kuko iyo bari abakongomani nabo bari kuba biruka bene wabo. Ndemeza ko ari abakongomani, ndemeza ko ari abakongomani ahubwo bateranizwe n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye twavuze cya gihugu twavuze. Nimba cyagutraining abazungu ariya Makoro, Biden n'abaki bose bavuze ko badashaka Afrika iriho umuntu n'umwe. Yego, urabyemera siko tubwiye muri Panafricanism? Yego. None hari abantu b'intwaro bavuga ko bagiye kurinda abantu ngo baticwa. Yego. Urumva Makoro yaza kubatabara kuko Makoro twamunye muri izi ntambara. Yego. Ntashaka ko abantu bapfa ni gute yaza kubarinda? Nako arashaka abantu bapfa bagashyiraho, ni gute yakumva ngo azutse abantu bari gupfa akajya kubarinda kandi akeneye ko Afrika bashiraho? Muri ungaruye muri Panafricanism. Oya niba nyisubiza icyo gusa ntabwo bijyanye muri Panafricanism. Buriya ugomba kubimenya, intambara zose uko zibaye ntabwo ari igihugu runaka kigiye kurwana iki ngiki ngo nicyo kibirimo gusa. Ndumva kiriya gihugu cya Kongo nkuko ubizi. Nyine mbwira kuntu Makoro aza kurinda abavuga ikinyarwanda. Ntabwo akwiye kuba barinda kuko impamvu abarinda nuko kucyaza noneho aza kubera inyungu avana muri ibyo bihugu navuze. Izihe inyungu ziri economique? Kuki M23 ituma Makoro kuko Makoro nimba kuki itari guharanira gufavoriza inyungu za Kongo nk'igihugu bavuka bakemera ko Makoro aza muri ibyo bintu kandi Makoro akeneye Kongo. Nagira ngo menyeshe ko M23 nta leta ifite. Nubwo yafashe ibice runaka. Ahubwo tuvuga kuki ubutegetsi bwa Kongo bwemerera Amerika, bwemerera Ubufaransa kuza muri Kongo. None se kandi banyura muri wowe. Banyura muri wowe. Kuki utagira inama M23 ngo ibwire ngo abazungu ntibakunda Afrika nimukemere ko babinjira mu bintu? Nagira ngo mbanze nkubaze, muri Afrika nihe bakora intwaro? Mumbwire. Muri Afrika? Muri Afrika hari inganda z'intwaro, ariko South Africa uzi intwaro ni intwaro se Putin. Za Egypt uzi intwaro ikora. Okay. Kongo hano hirya muri Uganda barakora. Oya bira no guteranya ntago ari ugukora. Bira no guteranya. Oya na Uganda ni bakora icyo bita produit fini. Nubwo bakora icyo barakora. Ni produit fini. Yego. Wari kitubajije ugamije? Nari nkubwiye ngo ujya wumva ibihugu runaka babikomanyiriza bakabikomanyiriza intwaro. Ose uri kusana impamvu Makoro ari muri M23 cyangwa wagiye mu bindi bintu? Makoro ari muri M23. Twaramubonye se. Ariko ntabwo ashyigikiye ko M23 irwana na leta ya Kongo, ahubwo yavuze ko hajyaho ibiganiro. Nese Kisekedi yagutuka umushyigikiye. Arimo nk'umuhuza. Arimo nk'umuhuza ntabwo arimo umuhuza saratukwa. Hari ingabo zako wazira umuhuza nkagutuka. Icyo nkubaza, hari ingabo z'Ubufaransa wabona muri Kongo? Wazibona muri MONUSCO zisanzwe. Yego, we aza nk'umuhuza wo guhuza. Muri MONUSCO kuki zirwanya M23 kandi ari umuhuza wazo? Nimba ingabo ze ziri muri MONUSCO ni kuki zirwanya M23 kandi ari umuhuza? Aha, M23 nuko ije kuvana umugati kuri babana, kuko ingamba ifite kandi ari umuhuza wa ingamba M23 ifite. Nese Makoro bamukura ku mugati gute ari umuhuza? Bamukura ku mugati gute ari umuhuza? Makoro, ariko twe turimo turavuga ingabo za ntuza za MONUSCO zirimo n'Abafaransa. None se ko arumwe ngo Makoro ngo ari barabaje kugarura amahoro muri Kongo. Baje kugarura amahoro muri Kongo. Abateza abatuma amahoro ataboneka na M23 irimo. Yego, kuko nayo yitwaje intwaro. Yego, ubwo nayo bari kuyitsinsura. Donc icyo bakeneye amahoro nta kindi. Sibwo bwana Jean Pierre, icyo bakeneye ni amahoro. Kandi kuba Makoro cyangwa se Amerika yajya mu ntuza, yajya muri M23 kugira ngo ihuze M23, no kugira ngo abantu badakomeza gupfa ndetse n'impunzi zigaruka. Kandi Makoro uri kutugaragariza ko ari muri MONUSCO gutsinzira M23 irwanye na Kongo bigira ingaruka kuri MONUSCO ndetse no kuri za HCR, kuko ibiryo nibo babizana. Rero bo bashyigikiye amahoro. HCR ikeneye ko impunzi zishiraho cyangwa ziboneka. HCR ikeneye ko impunzi zitavaho burundu. None se uzi produiza urumva atari umwe na HCR? Turabyemerana. None se ubwo amahoro urumva umuntu azana amahoro? Turabyemerana. Yubahiriza ibyo abazungu bashaka. Bo ariko muri Kongo ho ni kese itandukanye n'ahandi. Oya ntabwo itandukanye, hose ni impunzi. Oya ntabwo turi kuvuga amahoro kugira ngo aboneke abantu be gupfa. Sibyo? Iyo dore ubundi nzira yo kugira. Ese hari ibimenyetso simusiga ufite byerekana ko Makoro ari muri M23? Nuko Tshisekedi yaje akamutuka, ntabwo watuka umuntu w'inshuti yawe. Njyewe kuri iyo ntambara. Reka mbanze nkubwire. Hari kompanyi zicukura amabuye z'Ubufaransa ziba muri kiriya gihugu. Kuba M23 rero iziteraho ikazambura bari ahantu. Ibyo si bibaza Tshisekedi. Nese uko bibaza Tshisekedi. None se hari ahantu wigeze wumva M23 yateye kampanyi y'Abafaransa? M23 ifitanye n'Ubufaransa. None se aho ngaho ariko leta ya Kongo ifitanye amasezerano. Reka ni leta iraribira mutwe. Ifitanye amasezerano n'Ubufaransa. Ifite ubwo budahangagwa n'ubwo. None se Makoro yaje gutuka Tshisekedi kuko Tshisekedi yateje intambara, ibirombe bya Makoro kwa biri kuhagenda. Arimo arahomba. Atuka Tshisekedi. Arimo arahomba. Yego. Arimo arahomba kuko amabuye bumvikanye abona kubera umutekano. Nese kuki atahise ajya no ku ruhande rwa M23 ngo nabo tubona batuka ko bari kumutuma ibirombe byo bitagira. Kuki nabo batagiye kuko inama ni inyeshyamba. Nako zifite aho ziri. Yego, ni inyeshyamba. Uwo arashaka amahoro kugira ngo yamabuye akomeze amasezerano yiranye. Nyine abantu bajuze intambara ari babiri ukabona ibintu bya biri gupfa. Kuki buri mutamugera ngo mubaze impamvu ari kwica ibintu byawe? We niyo mpamvu ashyigikiye ibiganiro. Ashyigikiye ibiganiro hagati yabo. Nese ushyigikiye ibiganiro ajya ahantu hamwe gusa. Ajya hese. Ajya habiri. Ajya kuba mubangamiye. Iyi niko bimeze. Kuko M23 niba bivuze ngo M23 ntabwo ibangamiye Makoro rero. M23 niyo imubangamiye 100%. Ntayijyeho se, ntayijyeho. Kandi ajya kwa Tshisekedi. Kandi ajya kwa Tshisekedi gusa. Nagira nkwibutse ko Tshisekedi afitanye amasezerano na Ntuza. Nande? Na Makoro. Afitanye amasezerano yo kugura amabuye. Icyo kigomba kukimenya. Kandi Tshisekedi iyi ntambara rwo kugira ngo amabuye ajye agurwa. Aragurwa se arahari. Makoro yababikora se bagatukana. Amabuye ntabwo. Makoro yabagura amabuye na Tshisekedi yifuza ko amabuye agurwa bagatukana cyaba barumvikana ahubwo. Reka twe kuganira nk'abantu batarabaje politiciens. Nibyo turimo tubikwibaza. Aho wagira ngo tubiganire mu bintu ni by'icyuka bira. Reka tuganire nk'abantu baje politiciens. Sibyo? Sibyo? Tubanze turebe impamvu nyamukuru M23 y'u Rwanda. Oya wahitubwiye. Wayibabwiye. Si yose. Si yo ngiyo nyine barwanya. Nyine nta twakomeje no mu bindi. Ariko muri Kongo. Nyine impamvu twakomeje nuko watubwiye ko iri kurwana abantu bahohoterwa b'abarwandophone. Kandi no Makoro twabonye ko atifuza ko ari mu Rwandophone uba muri Kongo. Kwavuze ko Afrika nta muntu ugomba kubaho. Ni gute uza guha donc ni gute yajya guhagarikwa ko abantu ba. Nagira ngo mbanze nkubwire. Twabonye intambara ya Ukraine, nyigarukeho gato, twabonye abasirikare bari muri Kongo babanya Ukraine baravuyeyo bakajya kurwana. Bari barinze hariya muri Kongo. Twarabibonye. Ngo iki? Yego. Twabonye abasirikare bo muri Ukraine bava bajya gutabara igihugu cyabo, urumva? Baragenda bakoraga iki hariya? Bari he? Bari muri Kongo. Baharinze igihe kinini. Kahe gace? Bari mu ntuza muri Kivu Nord. Nyine bari mu mutwe bari mu buhe mutwe bimenya wenyine. Bariya abasirikare amakuru yawe ameze gute? Ibyo bintu akaba ubizi wenyine. Ayo kumugezi. Oya twita ndaza kuyiguha. Ndaza kuyiguha rwose. Ayo nayo kumugezi. Ndaza kuyiguha. Noneho rero bari abasirikare bari baje gukora iki? Baje kurinda bene gihugu babo bari bafitanye amasezerano bacukura mu y'agaciro hariya. Donc leta ya Kongo ifitanye amasezerano bayasinye ni nande? Bayasinye na leta ya Kongo. Ariko kubera umutekano muke ntago amabuye aboneka. Yego kubera umutekano muke. Aya makuru wenda tuzaverifiye yo kuba hari abasirikare ba Kenya bari muri Kongo. Cyane rwose nuko ya verifiye agenda bahati. Akanavuze ngo ayo mabuye ntago aboneka. Urakurikirana amakuru? Yego. None se wigeze wumva urubanza rwari ruri muri Amerika? Barega Apple, bareka Microsoft na Tesla. Si babarega kugura amabuye ya Kongo se? Mu birombe bicukurwa mu bicukurishwamo abana. Ni muri Kongo. None se urumva amabuye ataboneka? Turi kuvuga intambara yatumye amabuye ataboneka mu buryo buri accessible. Nyine ubwo M23 ikicukura itarwanywa bw'amabuye yarabonekaga. Ahubwo batararwana amabuye yarabonekaga kuko turi duce M23 ishaka gufata ishaka no gufata utundi n'ahandi hagiye hatandukanye. Yego rero aho ngaho ishaka gufata ndetse n'ahandi. Ese M23 nibwo bwa mbere ibayeho? Ntabwo ari bwo bwa mbere. Igihe yari hari nabwo amabuye ntiyabonekaga. Twavuze ivuka ryayo byo muri 2009. Yego 2009 rero nibwo yahinduye izina. Na mbere yaho yari 2009 yarabatijwe. Yego. Yarabatijwe. Yarabatijwe. Ariko nayo warabatijwe. Na Yohana. Nyine nanjye narabatijwe. Twanzura. Mureke twanzure ikiganiro kiri kuba kirekire. Elia tubwire abaperezida bo muri Afrika bakaye bafasha M23 ikagera ku ntego. Tubwire nka batatu. Bon. M23 isabwa donc dukurikije abagiye mu biganiro. Mbona perezida wa Uganda ashobora kujya mu biganiro amwe n'uwa Kongo. Tshisekedi bakaba. Oya Tshisekedi bari mararwana. Tubwire abandi ba perezida batatu bandi b'ibihugu bya Afrika. Navuze wa Uganda undi. Navuze Lorenzo. Ndetse mvuga mvuga n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye biri hirya mu bivuze ryari ko ntabyo uravuga. Ntabyo navuze. Tubwiye babiri. Yego. Museveni, Lorenzo ndetse na Nyusi. Na Nyusi wo muri Mozambique. Yego. Uriya nawe ntari. Ni gusa niko bibona ntabyo. Gusa ikindi navuga nishimiye umuyobozi wa East Africa ko ari mu buhuza Salva Kiir. Ahubwo ubwo ari mu kimbo cya Nyusi wagashizemo Salva Kiir n'umuyobozi nawe n'umuyobozi ukomeye cyane. Reka duhereze Jean Pierre nawe wavuze ko ukurikirana FARDC. Tubwira abaperezida batatu bo muri Afrika bafasha FARDC igakemura ibibazo hariya. Uwa mbere ni Neva kandi arimo. Oya Neva arimo ahubwo hamagara abandi batarimo. Bahamagara abandi batatu. Byahita byoroha. Aho ngaho nahita mpamagara William Ruto akegera Gisekedi. Undi nahita mpamagara nahamagara umuntu wo muri Maroc, uriya mwami wa Maroc. Nkahamagara n'uwo muri Egypt. Kuko muri Egypt yazana ammunition nawe ikazi. Ahubwo ubwo uri muteze intambara yindi. Hanyuma Eri warutubwiye Museveni kandi asanzwe ariyo. Tubwira undi wahamagara utari muri ibyo bintu. Nahamagara. Ndetse na Lorenzo numuhuza ntago yajya gushyigikira numuhuza. Urumva abantu afite news. Twerega dukeneye ibiganiro. Wowe yashaka aba president ibiganiro se muzabikora. Ruto turamuhuza. Ngiye mpuza nawe. William Ruto rwose nawe. Ugize babiri undi. Yego. Ndetse n'uriya wo muri Misiri nawe ubona ko afite ubumenyi bwinshi bwo kugira ngo ahuze ibihugu. Yego nawe turamuhuza. Nanjye nanzura Elia nkwijeje ko nta biganiro bizaba ku ntambara ya Kongo. Nshimire n'abadukurikiye. Murakoze cyane.